Yes, nanone rero murabizi ni tariki ya 11 z'ukwa mbere 2025, aho ku isaha y'isaa 11, ndavuga nyine isaha y'isaa 11, ikipe ya Rayon Sport ndetse na Mukura Victory Sport bagiye kuba bacakirana cyangwa se bagiye kuba bakina umukino ukomeye cyane. Wakibaza ati: "Uyu mukino ugiye kubahuriza hano bimeze gute, byifashe gute?" Rero nimba wumva ufite ibyishimo muri aka kanya, banza ukande subscribe hasi munsi y'iyo video, kubera ko ibyo tugiye kuvugira mwa kino kiganiro ni ibintu biri buze kuryohera ndetse ukanabikunda bitewe n'uburyo bimeze cyangwa se bitewe n'uburyo byifashe muri aka kanya. Rero ikipe ya Rayon Sport ku manywa y'ihangu mu isaha y'urubuga rw'imikino yatangaje prime ishobora kuba yemereye abakinnyi, nubwo itakiriye cyangwa se ngo ibe yakiriye ikipe ya Mukura Victory Sport. Bivugwa yuko aba bakinnyi nibaza kuba bacyura intsinzi bari buze guhabwa prime ingana n'150,000 kuri buri mukinnyi, ndetse rero uza gutandukanya amakipe yombi akaba yagira amahirwe agatsinda igitego gitandukanye aya makipe yombi, ari buze guhabwa amafaranga 250,000, bitewe n'uburyo nyine azaba atanze ibyishimo bikomeye ku bafana b'ikipe ya Rayon Sport. Wakibaza ati: "Ni inshuro zingahe cyangwa se bimeze gute?" Iyi ni ikipe ijya ikunda gutsinda Mukura Victory Sport, ariko ntiwibagirwe ko n'iyi Mukura Victory Sport ikunda guhagarika amakipe kandi ikayahagarika bitewe n'uburyo yashakagamo amanota cyangwa se bitewe n'uburyo yakomezaga kugenda agenda gahoro gahoro. Murabyibuka neza muri saison yashize iyi Mukura Victory Sport, ubwo APR yashakaga guca agahigo imara imikino 50 idatsindwa, iyi Mukura Victory Sport niyo yayihagaritse. Irangije nyine birangira iyihagaritse koko, iranayihagarika, aba ari ibintu nyine biri official ko yahagaritswe kuri aka gahigo yari igiye guhiga. Rero icyo nakubwira muri aka kanya ni ukukubwira ati ni amakipe rero ari gukina, akaba ari gukina afite icyo agamije kugeraho. Gusa nyine muri make ndakubwira ati nimba koko wumva wishimiye uyu mugoroba kandi ukaba wumva unezerewe, muri make banza urebe aho hantu handitse subscribe uhakande, nurangiza kuhakanda ahandi twikomereze, dukomeze tuganira byinshi cyane kuri aya makipe yombi. Gusa nyine byinshi cyane kuri aya makipe yombi wabibaza channel bakunze kwita Mansa Musa TV.